Nifurije ibihe byiza umuntu wese ufata umwanya we ukadukurikira hano kuri The Venture TV Rwanda. Iby'agaciro mu by'ukuri kandi nizera ko mwese mukomeje kugubwa neza aho muherereye aho ariho hose. Ndabifuriza gukomeza kuza kugubwa neza mu byo murimo gukora byose. Ni weekend ntekereza ko abantu mwese kabisa muguwe neza mu buryo bushoboka ubwo ari bwo bwose. Ntekereza ko abantu basenze kuri iki cyumweru mwese mumeze neza. Batabashije kugerayo nabo wenda kubera impamvu z'uburwayi ejo muramira neza cyangwa se ejo bundi buriya Imana ibibirimo kandi Imana ibibireba. Abantu bari mu mpande zitandukanye rero z'igihugu, abari mu majyepfo, mu burengerazuba, mu burasirazuba, mu mujyi wa Kigali, amajyaruguru, hose hose nizera ko weekend yanyu yakomeje kugenda neza. So ndashimira rero weho wakoze subscribe, ndashimira weho wakoze subscribe nawe utarayikora. Ndagusaba ko wayikora ugakanda ku nzogera kugira ngo tujye tubasha kubana buri munsi, tujye tubasha kubana mu biganiro dukora bya buri munsi. Ikiganiro cyose dukoze burya iyo wakoze subscribe kikugeraho kandi kikakugereraho ku gihe. Ni mwebwe dukorera, rimwe mu dutera ingufu zo gukora buri munsi. Burya ukoze ibintu rimwe kabiri gatatu ukabona abantu batabireba kiba ari ikibazo. So tugarutse kuganira ku ma update agezweho cyane cyane hano kuri The Venture TV Rwanda. The Venture TV Rwanda nkuko mubizi ni update tubagezeho ndetse n'ibiganiro bya buri munsi byibanda kuri siporo. Nkuko mubizi harimo imikino ya equipe nationale, harimo imikino ya equipe nationale. Arangira ngo murabizi equipe y'igihugu Amavubi yakinye na Libya muri iki cyumweru turimo gudusoza ku munsi wa kabiri. Baranganya igitego kimwe kuri kimwe, igitego cyatsinzwe na Nshuti Innocent kuri pase yarahawe na Djihad Bizimana kapiteni. Ntabwo wavuga ko ari umusaruro mubi bakuye muri Libya, kuko buriya akenshi tubona ko hano muri Afurika iyo ushaka kalifikasiyo, iyo ushaka kuba wakwikarifiya muri World Cup cyangwa se muri AFCON, biba ngombwa ko umakinga shuwa ko hanze uhakura amanota utahakura ubusa. Imikino wakiniye hanze y'igihugu cyawe umakinga shuwa ko hari umusaruro mwiza. Even ushobora kubona amanota atatu byaba byiza kurushaho, ariko igihe atabonetse uharanira ko wabona iryo rimwe, noneho wowe ukazabura isiriko. Nanone imikino uzashyirira iwawe ugomba gutsinda byanze bikunze, ugomba gutsinda byanze bikunze. So ubwo rero twavuga ko ekipe Amavubi batangiye neza, ntabwo ari bibi mu by'ukuri. Nubwo twabonaga ko Libya ntabwo ari ikipe yari ihambaye, ngira ngo kubarebye umukino mwarabibonye ko ugereranije kumva nka ekipe yari iri ku kibuga cyayo, ikipe y'Abarabu nk'uko twari dusanzwe tubyita, ntago yaproposhe ibintu bikomeye bihambaye cyane cyane wavuga ngo ariko ngo ikipe yari ikomeye. Kuko ubona ko Amavubi noneho yakinaga umupira, Amavubi yagize possession irusha Libya, igize 54, Libya ifite 44 hari nayo. Ubona ko rero ni urwego rusa naho rwazamutse kuri ekipe yacu. Ni urwego ubona abahungu ubona ko hari ibyo bakoze bifatika, abahungu ubona ko basigaye bakina bafite confidence, abahungu barataka, abahungu baratanga pase ebyiri eshatu enye eshanu, ukabona barakina ibintu bifatika, wing zirakora. Wenda nubwo ubona ko hari bitaranoga neza muri wing, ariko urabona ko ekipe y'igihugu Amavubi irakina. So nizo misiyo rero international zirimo nk'uko tubyita muri football. Ni international break y'amakipe y'ibihugu nyine barimo gukina, nta shampiyona zihari. Ariko ngira ngo murabizi icyo tugiye kuganiraho gatoya, abafana ba IPR mwigire hino tuganire, mushyire imitima muri comment kugira ngo mbone ko turi kumwe. Ngira ngo murabizi ko ubwo Amavubi azakina kwa kabiri ni tariki 10, and then kwa gatandatu azaba ari tariki 14 APR ifite umukino na Pyramide. So umukino wa Champions League ubanza uzabera i Kigali kuri Stade Amahoro saa 12, ngira ngo mwarabonye ko ibiciro byarasohotse, tikiya makeya ni 2000, ngira ngo mwabonye ko hari naho 1900 hamaze kuzura. Icyo ntitwakigarukaho, burya 1900 ho ntabwo ari abantu benshi baba bari buhage, hamaze kuzura rero. Ariko nande bafana bakomeze bagura amatike na kanyenyeri 99 urwego, ugakurikiza amabwiriza ukabona tike yawe. So igihari rero ni iki? APR FC irimo irakina Champions League. Ubu ngubu ifite abakinnyi hafi bangahe bari mu makipe y'ibihugu? Ngira ngo Pavel Nzira mwarabonye ko yakinnye umukino n'ikipe y'igihugu ye muri Congo Brazzaville yabanjemo. Ni ibintu byiza kubona ko umuzamu nkuru yashobora kubanza mu ikipe y'igihugu ye. Mamadou Sy nawe muri Mauritania
arimo arakina ni ibintu byiza. Abandi bakinnyi rero b'abenegihugu nabo bari mu Mavubi, wenda ntibakina ariko barimo nyine bakora imyitozo, ngira ngo uri mu Mavubi ukina ni Mugisha Gilbert barafinda, ko ba Clement bakina, ba Yunus ntibakina, na kapiteni Claude arakina kubera ko mpango wende murabizi ko yagize ikibazo cy'ibyangombwa kugira ngo abone kuba yaza kwitabira ubutumire bw'ikipe y'igihugu. So Claude rero ni urimo gukina, yagize n'umukino mwiza kuri match ya Libya, n'umukinnyi witwaye neza. Kapiteni Claude niyo mugabo, abandi barimo baruboneka, ruboneka ejo hashize, ngira ngo murabizi ko Amavubi yakinnye umukino wa gicuti na ekipe ya Police ejo hashize. Rero ejo ruboneka yatsinze igitego, bari gukina na ekipe ya Police, murumva umutoza rero yamugiriye icyizere abafasha kumukoresha, umutoza yagerageje gukoresha abakinnyi bose. So ni ibyo rero, reka twigarukire kuri APR FC, abafana ba APR rwose mushyire imitima muri comments kugira tubone ko turi kumwe. So APR rero izakina umukino ku wa gatandatu saa 12 kuri Stade Amahoro ikina na Pyramide. Ikomeje gukora imyitozo ngira ngo mu bakinnyi bari bahari bose uretse wenda Ramadan wasubiye mu ikipe y'igihugu, noneho umuzungu akavayo akongera akagaruka akajoininga APR. Abandi bakinnyi bose bameze neza, ndetse na Dauda Yusuf wari wageze ikibazo cy'ikino ku mukino wa Azam, ngira ngo murabyibuka, yarakize. Murabizi ko iyi mikino ya gicuti ibiri yabaye yawamukura, ndetse na Marine ntabwo yigeze agaragara, wenda bibaza ngo byagenze bite, yari afite ibibazo ku ino yari yarakomeretseho yaragezeho igisebe, ariko yarakize. Ubu ngubu bari gukora imyitozo, mu by'ukuri imyitozo barimo baritegura, umutoza arimo aratyaza abo bakinnyi basigaye kugira ngo wenda arebe ko hari abo yazakoreshamo. Ariko igihari mu myitozo n'amakuru ubona asa naho arimo kuvugwa ni uko ekipe nka Pyramide ibyo ari byose zagira i Kigali muri iki cyumweru nko ku wa gatatu cyangwa ku wa kane. Hari amakuru avugwa ko hari abantu yohereje baturutse muri Misiri baje gutata ingingo ku yindi APR. So APR rero nayo irabimenya, ikaba yarafashe ingamba zo gukumira abo bantu no kugira ngo nyine bataza, kugira ngo babe bakwinjira ku myitozo yabo barebe ibyo bakora, ngira ngo murabizi ko imikino ya gicuti yayo yararangiye, nta wundi mukino ubu ngubu ikiriho n'imyitozo nyine ishorongi. Ariko amakuru ahari ni uko byanze bikunze hari abantu nyine twakwita nk'abatasi cyangwa se intasi Pyramide yohereje kugira ngo barebe situation, barebe ingingo ku yindi APR iritegura gute, abakinnyi bafite ingufu muri APR ni abahe, imyiteguro yayo ni iyihe. So abantu bo muri APR rero bakaba barabimenye, bakaba barahisemo guhita bafunga inguni ishyurungi. Ubu ngubu nta muntu guhera ku myitozo y'ejo kuwa mbere, nta muntu uhinjira. Ngira ngo murabizi ko n'abafana bagiye bose benshi, ariko washakaga ushoboraga kujya yarebaga imyitozo, ariko guhera ku munsi w'ejo, ku munsi wo kuwa mbere, nta muntu uzaba wemerewe kwinjira ku myitozo ya APR Shyorongi, nta muntu uzaba wemerewe kuhinjira. Urumva ni detaye bafunze kubera ko bariya Barabu bashobora kuza, why not, bashobora no gufata amashusho bagakora ibintu bishoboka ibyo aribyo byose mu rwego rwo kugira ngo bo bafate amakuru yawe, nibamara gufata amakuru yawe bakwinjirire ku buryo bwose bushoboka, bagutate mu buryo bwose bushoboka, and then uzisanga nyine amakuru yawe yose bayafite, wisanga imyiteguro wakoze yose bayifite, noneho usange byaba imbarutso yo kuba watsindwa, bagutsinda ku buryo bworoshye, kuko buriya ekipi ifite amakuru yayo, ibindi biba byoroshye nyine, nawe uragenda ugategura ugendeye ku makuru ya ekipi wabonye. Nicyo rero ubwo Pyramide abakinnyi n'abatoza bashobora kuzagera i Kigali ku munsi wo kuwa kane, kuko murabizi ko bakoresha indege yabo bwite, bafite private jet, bashobora kuzagera i Kigali nko ku wa kane maybe mu ijoro cyangwa se, ariko byaba byose ku wa kane bazaba bahageze, bitegure ku wa gatanu bazakorera imyitozo kuri Stade Amahoro, ku wa gatandatu noneho saa 12 umukino ube. Iki kiri kuva muri APR FC rero igihari ni uko abayobozi n'ubundi baracyabashyigikiye, nk'uko byagenze ku mikino waza abayobozi baracyabashyigikiye. Mu by'ukuri iyi ni imikino ibiri ishobora guhindura amateka y'ikipe ndetse n'abakinnyi barimo n'abayobozi muri rusange. Ekipe ibashije kwitwara neza kuri iyi mikino ibiri, hari icyizere nyine ko byanze bikunze yajya mu matsinda, amateka ya football nyarwanda yahinduka, niyo kipe yonyine yaba ibikoze. Rayon Sports niyo ivuga ngo yageze mu matsinda, ariko yageze mu matsinda ya Confederation Cup, ariko APR right now iramutse igeze muri group stage, yaba igeze muri group stage za Champions League, aho ikipe igeze muri group stage za Champions League ihabwa 750,000 by'amadolari, murumva ko ari hafi miliyari y'amanyarwanda abantu bahita binjiza. Ubwo rero murumva ko byazayifasha kwitegura neza sezikurikiraho,
ugendeye kuri budget baba bafite, hakiyongeraho ayo mafaranga, murumva noneho yaba iri kuri rwa rwego rwo kuba yagura umukinnyi ibihumbi 300,000 by'amadolari nk'uko za Simba zibikora, yaba iri kuri rwa rwego rwo gufata umukinnyi kamuhemba ibihumbi 15,000 by'amadolari 20 nk'uko azizi ki muri Young African zabihembwa, n'intambwe yabitewe. So ni ugukomeza gutegereza, ndetse n'iyo mikino yo mu matsinda amafaranga ukoreramo entrance zo ku mastad, urumva ni urugero, ishobora kugera mu matsinda igahura na Lahili cyangwa se igahura na Mamelodi cyangwa se igahura na Wydad cyangwa se igahura n'urugero wenda na Simba cyangwa se Yanga. Sorry, Simba yo ntago irimo, Yanga Africans muri aka karere. Stade Amahoro yakuzura kuko hariya iyo byageze muri group stage abantu baza kuenjoying umupira, ntago biba bikiri muri bya ngo ngiye ngo ndo umufana w'iyi ngo yisinye kunda singeze gutyo, oya, urazo kuenjoying football, urazo kuenjoying umupira, ubwo n'ugukomeza.